Ngo ok, murakaza nza kuri YouTube channel yanyu ya Era Official. Nk'uko mubizi rero, ni wa muhungu wanyu Iradukunda Jiva. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku muhanzi Bruce Melody. Ubundi Bruce Melody ni muhanzi ki? Uzakunda kumva abahanzi benshi bakomeye mu Rwanda, ariko bari kuvuga ati: "Bruce Melody njyewe sinajya hasi," kandi Bruce Melody arabarenze, ni ibintu twese tuzi. Ubundi Bruce Melody abarusha iki? Nibyo bintu tugiye kureba, tuvuga ati: "Se kuki batemera?" Uzumva ba Bushali, uzumva bariya bahanzi ba uriya bamwita Ama G The Black ari kuvuga ati: "Bruce Melody wapi," kandi bari inshuti, bagenda bamushinza ibyaha, bamushinza nyine ibintu byinshi cyane. Nimba ari uko nyine mu muco nyarwanda, iyo umuntu akuze cyangwa se ari kwiyongera mu bumenyi ye, abona abanzi benshi bariyongera cyane kurusha abakunzi. Uko abakunzi bagenda biyongera, niko n'abanzi biyongera. Gusa ubundi uyu munsi tugiye kugaruka ku muhanzi bita Bruce Melody. Ubundi Bruce Melody ni muntu ki? Abarusha iki? Byatangiye gute kugira ngo ubundi batangire kumugereranya na KNC? Tekereza KNC arifata akiririmbira, hagati amugereranya na Bruce Melody, ngo ariko ngo KNC ngo nawe agiye kurusha Bruce Melody, ngo agiye gukuraho Bruce Melody ku muziki. Now you my African lady. You want me to sense. I love when you smile. Look like a man of money. You look like a good sky. In your heart, you need to touch in your honey. I wanna call you my African queen. I love you, my African lady. Ukajya kumva ba Bushido bakavuga ati ngo wapi, Bruce Melody ngo na The Ben, ngo jyewe n'abantu natinya nyine. Ukumva ni abantu barabarenze, gusa bo ntabwo bemera nyine. Ugasanga mu Rwanda ntibemera. Kuki ubundi batemera? Nabyo turaje tubirebe. Ubundi mu gutangira gutya, mubanze mwumve izo video. Ntago ishyari, uzi impamvu ishyari ridatwika se? Iyo urigize urababara cyane. Gute? Nigeze kurigiraho, mbona sinaribasha. Umuntu ugira ishyari aravunika, rafiki yawe. Uzi kuba ari ibintu by'umuntu ukibagirwa kubara ibyawe. Kadutangire gutyo. Ubundi Bruce Melody mu mazina yiwe wundi nyakuri bamwita Bruce Itahiwacu. Yagiye nyine azwi ubundi ku njyana ya R&B ndetse na Afrobeat nyine, nibyo bintu akunda kwikoreraho. Tujya noneho ku makuru ye rusange nyine, mu ko abaye mu buzima busanzwe. Ubundi Bruce Melody nyine twamaze kuvuga izina rye ko ari Bruce Itahiwacu, noneho izina ry'ubuhanzi murarizi ni Bruce Melody. Yavutse mu 1992, ubwo ngubu afite imyaka 33 nyine. Abantu bazi gukuramo no guteranya babikore bahita bireba. Ni umunyarwanda, turabizi cyane. Yatangiye umuziki ahagana muri 2010, gusa nyine ahangaha nibwo aba yatangiye kwamamara, gusa ubundi aba yaratangiye kera. Ubundi Bruce Melody mu magambo ye avuga ati ikintu bita gucika intege ari ikintu yatsinze. Mubanze mwumve iyo video, nawe ari kuvuga ati: "Ngiye gucika intege narabitsinze." Mu bintu nacitseho harimo n'ikintu cyo gucika intege. Wacitse ku gucika intege? Sinshobora gucika intege, ahubwo wenda nshobora kureba uko ibintu mbitwara, ariko gucika intege ntibijya bimbaho. Nzacika intege nashizemo n'umwuka, ubwo intege n'umwuka bizagendera rimwe. Niba umaze kumva iyo video, noneho Bruce Melody ahangaha ikindi afite n'umugore n'abana nyine, arubatse, afite abana. Bruce Melody ikindi kintu arusha abandi bahanzi bo mu Rwanda gituma ari hejuru ya bose, Bruce Melody niwe muhanzi mu Rwanda buriya ufite indirimbo zakunzwe cyane cyane cyane, kandi wagira ngo Bruce Melody ubundi arerekwa. Impamvu Bruce Melody wagira ngo arerekwa ni iyi: muribuka saa moya mu gihe cya Covid? Iriya ndirimbo saa moya yayisohoye mbere y'uko bashyiraho isaha ya saa moya tuzaba tugeze mu rugo twese. Murabyibuka, ni ibintu bizwi cyane, ni ibintu byabaye kimomo, nta n'umuntu ahangaha twabijyaho impaka. Iyi ndirimbo yagiye irakundwa cyane. Abazi indirimbo yita Ikinyafu we yakoranye na Shaggy, murayizi cyane, indirimbo yakunzwe cyane. Abazi Funga Macho, abanzi Hands Up, ni indirimbo nyine zagiye zikundwa cyane. Kandi Bruce Melody yagiye atwara n'ibihembo bitandukanye, harimo icya Primus Guma Guma Superstar nyine murabizi, muri 2020, kandi yegukanye n'ibindi bihembo byinshi mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Bruce Melody ni umuntu urenze cyane. Noneho ikindi gituma Bruce Melody arenze abantu bahanzi bose ubona mu Rwanda, buriya Bruce Melody niwe ufite collabo nyinshi ndetse n'abahanzi bo hanze nyine. Bruce Melody yakoranye na Shaggy wo muri Jamaica. Bruce Melody yakoranye n'uriya Harmonize wo muri Tanzania. Bagiye banakorana indirimbo nyine nziza kandi zagiye zikundwa mu Rwanda nyine. Totally Crazy nimba muyizi, yayikoranye n'uyu nguyu Harmonize. Yakoranye n'uwo bita Kizz Daniel wo muri Nigeria, muramuzi cyane. Yakoranye n'uyu nguyu bita Spice Diana wo muri Uganda, muramuzi cyane. Yakoranye n'uyu nguyu bita Jinako wo muri Tanzania, muramuzi cyane. Yakoranye na Innoss'B. Ni abahanzi benshi cyane yagiye akorana nabo. Bruce Melody ubundi ararenze cyane, kandi uko yagendaga akorana nabo niko byagenda bimushyira no ku rwego rwo hejuru, akora mu bihugu bigiye bitandukanye: Jamaica, Nigeria, Tanzania, Uganda, Mozambique, DRC, Kenya, USAID nawe yakoreye ibitaramo, imyidagaduro mu Burundi, South Africa. Bruce Melody ararenze cyane rero. Gusa kuri uyu munsi afite abanzi benshi cyane, muzajya mubyumva. Gusa Bruce Melody ngiye ikintu namukundiye, nawe unyandikire muri comment nimba aricyo kintu wamukundiye, aba yisekera. Uzacunge Bruce Melody, ushobora kuza ukamuvuga nabi, ntabwo ari wa muntu ugenda nga ubone ngo ari kurira, ngo ari kuvuga ati ngo uyu muntu ngo buriya ngo ngiye naramufata, ukumva ba Ama G bari kurira ngo Bruce Melody ngo naramufashije ngo agera hariya. Bruce Melody yaza kubisobanura akaza yisekera, ukubona nyine ni umuntu uri humble nyine mu muvugo we uko mubishaka, kuko arabizi ko gutera imbere nyine ntabwo ubura abanzi, ntabwo ubura abaguca intege. Gusa Bruce Melody igihe kintu mukundira arisekera, bamwe bakavuga ati ngo dore utubinga, azajye gukoresha surgery bamukoreshe utubinga, nyine ni ibintu abantu bagenda bavuga byinshi cyane. Gusa Bruce Melody yagiye agira n'inama urubyiruko, agenda avuga ati mujye mukora ntugacike intege. Abantu babashe kumva ku kavideo ngo ntugacike, ngo we yabashe kurwana nyine atsinda ikintu bita gucika intege. Bruce Melody ararenze cyane. Nyandikira muri comment uko ubyumvishe cyangwa se uko wowe ufata Bruce Melody. Wowe se umufata nk'aho ari we muhanzi wa mbere mu Rwanda, cyangwa umufata nk'aho ba The Ben, ba Ama G The Black, ba Bushali bamuruta? Wowe nyandikira muri comment uko byumva. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Ibuka gukora subscribe, ni Iradukunda Jiva kuri ya channel yanyu ya Ira Official. Ciao ciao.